Hello guys, uyu munsi tugiye kwiga kuri ka kantu numvishe mumaze iminsi mumbaza ngo twagakora gute, ni gute twabonamo interineti y'ubuntu. Uyu munsi nibyo nje kubereka. Icyo usabwa wowe ni ugukanda subscribe, ukareba ino videwo kuva itangiye kugera irangiye kugira ngo ibyo ushaka uze kubibona. Tudatinze, reka twihute turebe ukuntu bikorwa rero. Uraza muri Play Store yawe, usearchingemo Stark VPN. Tegerezeho gatoya bibanze bize. Duhite tuza kuri Play Store yacu, dusearchingemo Stark VPN. Stark VPN. Tayari Stark VPN yacu turi bushyiremo ni iyi ngiyi. Murayibona mwese, nta yindi wemerewe hano kudownloadinga itari iyi. Noneho yewe kuko nayidownloadinze barambwira ngo ninkande open, ubwo nawe urayijyamo uhita ukanda download, uhita ukupa. Nimara kugera muri telefone yawe tuze uyishake aho yagiye. Tayari ngiyi. Ukimara kuyigeramo urasanga hano handitse gutya, ukande kuri no. Hano hejuru uraza gusanga harimo iri jambo ryitwa none or direct. Noneho hano hejuru nta kintu uri bukoreho, uraza hano hejuru nze makwereke ahangaha kuri custom, uhakande. Nusangamo ano magambo nta kindi kintu uri buhindureho, amagambo ngaya, nta kintu uhinduraho na gitoya. Urahita ugaruka ahangaha hano hejuru kuri utu tuzu dutatu. Numara kuhakanda urahita uza ahangaha handitse import setting, ahangaha urahabona aha. Numara kuhakanda barahita bakujyana muri device ya telefone yawe. Urahita uza bitewe n'ahantu file ndaba naguhaye irabiri, kubera ko iza kuri WhatsApp, urazamo hano uhita ukanda kuri media, uhita uzamo hano muri document, muri document urahabona ahangaha muri document, niho ihita iza file, uyikandeho. File tayari ngiyi, file ngiyi hano. Iyi file niyo ngiye gushyiramo, urayikandaho. Urabona ko batweretse ko file yacu yagiye muri VPN. Yehe hano uhita ukanda OK, uhita uza hano hejuru, urahita ubona ko ihita yisettinga. Ubu nawe urahita uza hano hejuru aha, urahabona gutya, uhite uhakanda. Numara kuhakanda urahita ubona ko yagiye muri imported setting, uhita ubirekera aho ngaho, uhita ukanda kuri iyi buto itukura. Buto itukura dore ngiyi. Urabona ko VPN yacu ihise itangira kubara aka kanya. Tayari ubu watangira ugakoresha VPN yawe, ukajya kuri YouTube, WhatsApp, hose birakora. Iyi videwo nubona igufashije nyandikira muri comment. Ukeneye file ndaza gushyiramo nimero ya WhatsApp muri description, uraza kunyandikira nguhe file. Ukomeze kugira ibihe byiza.